Nongeye gusuhuza dukurikiye muri aka kanya. Iki ni ikiganiro Isi ya Siyansi, uri kumwe nanjye Nicolas Dukuze, nguhaye ikaze. Feathered ntabwo ari ubwa mbere uyumvise. Iyi ndirimbo ni iya Alan Walker, ntitujye ugarukaho mu kiganiro Isi ya Siyansi cy'uyu munsi. Alan Walker ni umu DJ akaba n'umuproducer wo mu gihugu cya Norway, akaba yaratangiye muzika mu mwaka wa 2012 nyuma yo kumva indirimbo yakozwe na DJ Ness akayikunda. Uyu mu DJ yafashe laptop ye atangira gufatira amasomo y'uburyo bakora umuziki ku rubuga rwa YouTube. Gusa ibi nakubwira ko yifatanyaga n'amasomo yo mu ishuri asanzwe. Mu mwaka wa 2014 nibwo Alan Walker yasohoye indirimbo yise Feathered, nta muhanzi n'umwe wayiririmbiyemo, gusa nakubwira ko iyi ndirimbo yakunzwe karahava ubwo yarenzaga views miliyoni 200 ku rubuga rwa YouTube mu gihe cy'icyumweru kimwe gusa. Iyi ndirimbo yaramenyekanye cyane kugeza ubwo umukozi umwe mu bahagarariye Sony Music mu gihugu cya Suwede yaje gusinyisha contrat Alan Walker kugira ngo ajye abamamariza. Kuva icyo gihe rero Alan Walker yatewe inkunga maze iyitwaga Fade ihinduka Feathered nyuma y'uko umukobwa Esrim Solem ayiririmbiyemo. Iyi ndirimbo yaje no guhabwa igihembo cy'indirimbo yarebwe cyane ku rubuga rwa YouTube, aho yari imaze kurenza views 340 ku rubuga rwa YouTube. Ibi rero bikaba byaratumye ashyirwa ku mwanya wa 19 mu ba DJ 100 ba mbere ku isi. Alan Walker yaje gukora indirimbo nyinshi zirakundwa, aho yaje no kugira abafana benshi ubundi abita Walkers. Aba barangwa no kwambara imyenda y'umukara iriho logo ya Alan Walker. Aba kandi ushobora no kuzababona mu bitaramo bye bigiye bitandukanye bambaye imyenda y'ubu bwoko. Gusa kuri ubu nakubwira ko Alan Walker yasohoye album ye ya mbere yise Different World, iriho indirimbo ze zose kuva kuri Feathered kugeza ku yo aheruka gusohora. Mu zindi ndirimbo ziri kuri iyi album nakubwiramo nka Diamond Heart, Alone, All Falls Down, Interlude, Sing Me to Sleep, Dark Side, Intro, Lost Control, Really, Lonely, Do It All For You na Different World ari nayo yitiriwe iyi album. Zizari incamake ku rugendo rwa muzika rw'umu DJ, umu producer Alan Walker. Ndagushimiye twabanye mu kiganiro Isi ya Siyanse cy'uyu munsi, nakagaruka. Uri kumwe nanjye Nicolas Dukuze, naho ubutaha.